Nkuko byatangajwe n'umuvugizi w'ubushinjacyaha Faustin Nkusi mu kwezi kwa mbere uyu mwaka, nibwo umuryango wa Nyirangaruye Alphonsine na Sebazungu Faustin wibwe umwana w'umuhungu wari ufite ukwezi kumwe gusa. Uwibye uwo mwana Abineza ya Saint ngo akimara gufatwa mu kwezi kwa cyenda, hakozwe ibizamini byagaragaza ababyeyi b'umwana b'ukuri. Icyo bita DNA test irakorwa kugira ngo tumenye ababyeyi nyakuri, biological parents b'umwana nabahe. Kuko uwafatanye umwana avuga ati umwana n'uwanjye niwo nabyaye, ariko ndavuga ati no umwana n'uwacu kuko baramutwibye baramutwaye. Ibisubizo byaje kugeza kuri umunota bigaragaza ko ababyeyi b'umwana ari Nyirangaruye Alphonsine na Sebazungu Faustin, ntabwo ari Abineza ya Saint ndetse n'umugabo we bicaranye hariya. Nyirangaruye Alphonsine wasubijwe umwana wavuga ko yamwibwe ari mu nzira ava ku isoko. Uwo mugore bahuriye mu nzira yamusabye kumuha umwana akamuheka, nyuma aza kumuburira irengero. Nari mvuye mu rugo ngiye mu isoko rya Vunga kurema isoko. Ndagenda ngeze mu isoko ndahaha ibyo nari ngamije guhaha. Fata ipaniye y'ibyo nari nahashye. Turaza tuva mu isoko muri Nyabihu, ku mugaragaro abantu batubona babona ko ndi kumwe n'umuntu. Tugera ubwo dufata muri Gakenke iwacu. Ugorobyera ubwo ntabwo hakigaragara noneho ku buryo abantu bose bapfa kumenya ngo umuntu aciye aho umuntu aciye aho. Ya nzira twari turimo idukuye mu isoko ntabwo yayishubije. Ya yindi twari turi kunyuramo ijya hahandi ku isenta ntiyayikomeje. Ubwo ngubwo ngiye nagiye nzi ko umuntu ari imbere yanjye pe. Nahise ngenda no mu rugo. Ibyo nari mfite mbitura mu nzu. None ko ndi kumwe n'umuntu ufite impekeye umwana w'umudamu yabageze hano. Uwo mu rugo ati ntawe. Yewe nishimye cyane ubu ngubu nabuze ukuntu nabigenza kuko nsa n'uwari warihebye. Nsa n'uwari warihebye ariko kubera ko polisi y'u Rwanda ibikomeje gukoresha iperereza ryayo ifatanije n'ubuyobozi bafatanije rwose njye byaranshimishije. Nagiye kumva numva barampamagaye ngo nihute igisambo baragifashe. Ku ruhande rw'umuryango w'iby'umwana Ndahayo Jean Baptiste avuga ko umugore we yazanye umwana amubwira ko avuye kwa muganga kubyara. Naramubonye amufite namuzanye ari kumana nakikaga ko ari uwanje. Njye nabonaga ko ari umwana ariko njye ibyo kwitaho rero dore n'ubu mfite abandi babiri. Simfata umwana w'uruhinja. Mfata umwana ari uko atangiye guseka ari gukamba kamba. Abineza ya Saint w'iby'umwana avuga ko yabikoze nyuma yo kubona ko nyina yarangaye. Bavanye mu isoko yanyoye ya Saint nanjye nasinze. Mutwaza umwana ngeze ndamubura ndagenda. Umuvugizi w'ubushinjacyaha avuga ko uyu mwana agiye guhita akurikiranwa n'abaganga kugira ngo harebwe uko ubuzima bwe buhagaze. Abantu ngo basabwa kwirinda ibyaha nk'ibi byo kwiba abana. Mu mwaka ushize twakiriye amadosiye 9. Twohereza mu nkiko amadosiye 4. So andi twayafata ibyemezo bindi birimo gushyingura by'agateganyo, ariko message twatanga nuko ibi byaha birahari, Abanyarwanda babyirinde. Nyuma yo gutahurwaho icyaha cyo kwiba umwana, Abineza ya Saint arafunze, akaba ategereje kuburana kimwe n'umugabo we wari usanzwe afungiye ibyaha bindi birebana n'ubujura. Mu mategeko ahana y'u Rwanda, icyaha cyo kwiba umwana mu buryo bw'amaherere ukamugira uwawe bihanishwa igifungo 224 yo mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda. Iyo ngingo ivuga ko uwagikoze afungwa hagati y'umwaka umwe n'imyaka 3 ndetse agatanga ihazabu iri hagati y'amafaranga 50,000 n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda. Karine Mutoni, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.